akusuje nubumanzi benshi bibaza byinshi bijye bitandukanye ati nge sinabana nakana kakubera yuko ubusuje bwe yabutaye cyangwa umanzi ese kuri wowe nka padiri kandi nk'umwanditsi ukaba n'umushakashatsi ubusuje ni ikintu cyagakwiye kwibandwaho cyane mu kubake ingo ubusuje nagira ngo mbanze mpere yuko ubusuje n'ubumanzi n'ubupfura yego no muco ni na agaciro umuntu yiha yego ariko ndongeraho yuko ubwo rero nageze kwa padiri masanga ibitabo ngira ngo abarimo babibona ari ibitabo bigiye bitandukanye ariko by'umwihariko hari igitabo cya mbere kitwa Nzuwo Nemeye ni cya padiri America Victor cyangwa Victor mu cyongereza abantu muri iki gihe babaye abangorofone ikindi kitwa urarwubake cyane akongera ati urugo ni urukeye mwana wanjye ubwo rero iki gitabo ni cyo tugiye kwibandaho kugira ngo kwinjira mu nsanganyamatsiko yacu nk'uko yitwa urugo n'urukeye tunareba umuryango nyarwanda ese urabura iki muri iki gihe kugira ngo ingo z'abanyarwanda zubakwe mu buryo bwiza cyane padiri twishimiye ko twakiriye murakoze cyane Marisa yego muri kino gitabo cyawe ni ibintu byinshi cyane ndakeka gifite amapaje agera 352 yego amapaje 352 ni iby'amahirwe kuba twe amahirwe tugize kuba ugiye kujya udusobanurira ayo mapaje yose tukayaganiraho kandi mu gihe gito y'abantu batarambiwe kandi bakabona byinshi bizingiye muri icyo gitabo ariko iki gitabo kiri hanze iki gitabo rwose twagishyize ahabona ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10 yego mu mwaka 2020 hano kuri iyi hoteli ya Sete Famille twarakimuritse ku mugaragaro nibutsa ko iki gitabo n'ubundi nacyanditse mu myaka 10 ubwo rero ni 10 inshuro eshatu za mu gihe cy'imyaka 10 yose imyaka 10 yose hanyuma kikaba cyaragiye ahabona ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10 2020 ni ibintu bishimishije cyane kuko ni kigaragara ko ibyiza turi busangemo ntabwo ari ibyo wakuye ahandi ahubwo ni ibyo wakuye ubushakashatsi yego nafashe igihe yego maze rero padiri ndareba kuri kino gitabo nkabona hariho amafoto y'abageni ndakeka ari bijyanye n'urugo nk'uko wabivuze ese ushobora kutubwira wenda munce amake kugira ngo umuntu asobanukirwe ariko impamvu nari nashaka kumenya igitabo kiri hanze niba kiri hanze kiraboneka gute kugira ngo umuntu urumve ibyo byiza amenye n'uburyo yabibona turaza kutugenda tubigarukaho ariko yakibona gute murakoze cyane iki gitabo nise urarwubake cyane yego urugo n'urukeye mwana wanjye kuva cyajya ahabona iki gitabo kiraboneka kuri Librairie Caritas hano mu mujyi kiraboneka hano kuri Paroisse ya Sainte Famille ahahoze Fondation Notre Dame hitwa Pro Maria Librairie yitwa Pro Maria ni harya rwose kuri Paroisse neza ubu ngubu kiraboneka kuri Paroisse Regina Pacisi yego harya rwose hafi ya Paroisse hari Librairie yitwa Sentirita hanyuma kirimo kirangira rero gisohoka no mu mujyi ukoraho cyakorewe yego uvuye muri uyu mujyi ugana mu majyepfo Paroisse ya Gihara iki gitabo kiriyo ugakomeza Paroisse ya Kivumu ugakomeza diocese ya Kabgayi muri Konoma General ndetse no muri Paroisse nkorera mu butumwa ya Nyabinyenga usibye ko noneho ubu twagize amahirwe iki gitabo cyageze online no kuvuga ngo ubu ngubu umuntu wese aho yaba ari ku isi ashobora no kukisomera ku rubuga kuko wakwandikaho ngo urarwubake cyane on Amazon ugahita ubasha kuri Amazon ukakisomera byiza cyane ngire ngo binakebura abanyarwanda bumve yuko ntabwo bazajya bareba ibintu kuri YouTube n'ahandi bajye no kuri Amazon no ku zindi mbuga hari byinshi byiza kandi mu buryo busobanutse ubwo rero muri kino kiganiro abantu bafite amatsiko menshi agiye atandukanye mu bikubiye muri kino gitabo ariko kubera yuko kiri gutera amatsiko nuko bihuye nuko muri iyi minsi ingo bakunda kuvuga ngo ziri mu manegeka yego ubwo rero ndagira ngo tucire mu ncamake muri kino gitabo cyawe ubundi tubone kukiganiraho muri rusange murakoze ubundi igitabo cya page 350 na kandi igitabo nanditse mu myaka 10 mu minota dufite kuvuga ngo umuntu akivugeho
ntago byoroshye ariko nko kubivuze ndavuga muri make yego iki gitabo mbere na mbere mpereye ku izina ryacu urarwubake cyane aho umuntu akibaza se kuki wakise iryo zina nahisemo mpereye ku muhanga w'umuhanzi Rugamba Cyprien wakundaga umuco nyarwanda cyane kandi wagiye afasha imiryango kugira ngo ingo zikomere ahereye mu ndirimbo mu mivugo n'ubundi bugeni n'ubuhanzi bye bwite n'abantu cyane cyane abanyarwanda babahanditsi n'abageni bagomba guheraho bakagira ibindi bashyira habona nkuko wenda nange numva hari umusanzu natanze iki gitabo rero kigamije mu byukuri kugira ngo gikebure abashakanye ariko kugira ngo abashakanye bakurugo neza biraza guhera ku rubyiruko ese urubyiruko rukuye kumenya gute niba mugenzi we bari kumwe barimo bashaka kugira ngo batangire uyu muhamagaro cyangwa urugendo rwo gushinga urugo amenye niba koko ubagiye kubana ari we iki gitabo kizaba gisubiza iki gitabo wagisoma kandi agakurikira metode iribo yitwa PSM yego ari umusore ari n'inkumi batangiye kubana bakundana gishobora kubafasha kumenya niba koko uyu nahisemo nakweretse niba koko ari we tuzabana yego bigakomeza bikagera no mu rugo rw'abashakanye noneho n'uburyo bakemura ibibazo byabo bakoresheje ubwo buryo bushobora kudufasha numva ari iki gitabo cyo kigamije kirimo ibintu byinshi harimo imitwe 12 igenda ihereye ku rubyiruko umusore n'inkumi mu nzira yabo uwo muhamagaro batangiye hanyuma baganye hafi yo kwitegura gushyingirwa nkagaruka ku gushyingirwa mu muco wa Kinyarwanda harimo valeri twakoperamo twakwiganamo n'uyu munsi zikatugirira akamaro kandi kuko zikwiye kuduha kasha y'umuco wacu nk'abanyarwanda hanyuma tugakomeza muri gitabo nk'umupadiri ntago nari kuvuga igitabo ntavuze n'inama n'impanuro bibiri igira abashakanye nkagaragaza nanone ku kindi kibazo kindi kigiye gikomeye ijyanye n'uburyo bwo kuboneza cyangwa guteganya urubyaro mu buryo kuko nabyo usanga nabo aha ni ibintu byinshi umuntu yabivugaho tugakomeza nkagenda ngaragaza bwa buryo nakubwiye bwo gukemura ibibazo by'amakimbirane mu muryango bwa PSM ugakomeza nkagenda mvuga ibijyanye n'amategeko agenga umuryango nkavuga noneho iyo PSM kugenda igira ibyenda iduha harimo imfunguzo z'umunezero mu bashakanye hano harimo ibijyanye na noneho n'ubushakashatsi nakoze kubijyanye n'abajyanama b'ubuzima nk'abantu bafasha umuryango harimo statistike nagiye mbigaragaza muri ubwo buryo aho cyane cyane mu byaro bariya abantu twabajyanama b'ubuzima bagiye batuma umuryango hari ahantu uva n'aho ugera aha ndabyerekana uburyo bafashije kugira ngo hagabanuke impfu z'abana bapfa bavuka ababyeyi bapfa babyara ibijyanye n'imirire mibi byaragabanutse ibijyanye n'isuku umuntu aragera ahantu akabibona ibi byose nagiye mbikora ushakashatsi ngira ngo kurwubaka cyane biri mu mpande zose kurwubaka nyine urwo rukundo kubaka ubushobozi kugira ngo rwa rukundo rugire motivasiyo mu by'ukuri navuga ngo aho reka mbasagonge kuko abantu bazisomere bazasoma bazasoma babone byinshi bigiye bitandukanye ariko mu kiganiro cyacu hari byinshi turi buze kugira tujye tumara amatsiko abantu uyu munsi wa none cyangwa kano kanya umuntu ashobora gutekereza ati umuryango nyarwanda warahindutse kubera uko ubuzima bwo hambere bwabagaho siko uyu munsi bumeze kandi kenshi icyo gihe hashize mu Rwanda hatanze umusanzu mwiza hatanze urugero rwiza rw'ingo nyarwanda ingo nziza zubatse neza kandi nanone umuntu nanone akongera katekereza ati ese nka padiri bapadiri bafite ubuzima babaho butandukanye n'ubw'abagabo kuko mudashaka ngo mushakane n'ibura umugabo kuko bapadiri bari abagabo bashakane n'abagore ese umuntu yavuga ati padiri kuki wahisemo kwibanda mu bintu by'ingo z'abantu kandi urwo rugo utarufite murakoze icyo kibazo nagiye nkibazwa n'ahandi henshi ati padiri kuki wibanze ku by'umuryango ku by'urugo kandi urwo rugo utarufite aha rero nagira ngo mbanze ngusubize yuko kuba nshaka kugira ngo mfashe umuryango ntago ari ukwivanga mu bitandeye ahubwo ndi mu nshingano n'ubutumwa byanjye kuko umusaseredoti mu butumwa ahabwa ni ukwigisha kuyobora no gutagatifuza ntago ushobora kuyobora abantu rero utafashije ngo usobanurire ahubwo ba bantu mpamagariwe kuyobora gutagatifuza ni bantu ki bari muri wa muryango numva rero ngendeye ndetse no kuri bibiliya
mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 28 wa 19 aho Yesu abwira umwe ati nimugende mwigisha amahanga yose nimugende mukwira amahanga yose kandi muhumure ndi kumwe namwe ni ukuvuga ngo rero nange ahanga andi mundagira uruhare muko kwigisha amahanga yose urumva ko iki gitabo uko navuga ngo cyageze n'abantu bo hanze barimo barakibona hanze y'imbibi z'u Rwanda barakibona aha rero nkumva ari umusanzu ukomeye ndi gutanga kugira ngo ninjire muri bwa butumwa bwanjye wo kugira ngo babandi nzigisha babandi mpamagare gutagatifuza baze nibura hari aho numva yego mbabona bameze neza kurushaho bari bari byiza cyane birimo bigenda bisobanuka mbere yuko ninjira mu gitabo nyirizina ndongera nkubaza ikindi kibazo kimwe kibazo kigira kiti ese kuri padiri kuki wibanze ku muco nyarwanda kurusha kwibanda kwiyobokamana urakoze wigize kubivuga uti hari igitabo cya mbere nanditse yego ahangaha iki gitabo kitwa Nzonemeye aho navuga ko kibanda kuyoboka amana kugira ngo abantu bamenye guhagarara ngo bahamye uwo bemeye kuko buriya usanga abantu benshi baremera turasenga ariko ntiwahagarara ngo ubashe gusobanura ibyo wemera yego ahangaha rero ibaruwa ya mbere ya Petero umutwa gatatu ugakomeza mu mwaka wa 17 baravuga ngo muhore mwiteguye guha igisubizo umuntu uzababaza ibijyanye n'ukwemera kwizera kwanyu ukwizera kwanyu gusobanura kwizera kwanjye ndagusobanura cyo ni gitabo cyafasha umuntu gusobanura kwizera bivuze ngo rero umurimo wibanze nkurimo kuko ndasobanura ibyo ukwemera ariko ko kwemera gushingiye kuri abantu bari mu muryango nibyo ugize no kumbaza gusa kubera iki mu muryango aho wagiye nka padiri kandi wenda abapadiri badashaka aha nagira nkubwire ngo rero ntimuzabyibeshye nkuko benshi babyibeshyaho ngo abapadiri ntago bazi ibibazo by'umuryango kubera ko umuryango first of all tuvukamo umuntu agira ababyeyi baravutse ku babyeyi umugabo n'umugore afite abavandimwe afite umuryango mugari dufite abaturanye ibyo rero umuntu agenda abona ibibazo n'ibisubizo bigenda bivukamo ikindi nuno amaze kumuseredoti ikigaragara nuko padiri yewe navuga ngo kuko ni iryo zina ni ko rivuga ni umubyeyi padiri rivuga umubyeyi ni umubyeyi w'abantu bose umubyeyi rero aganwa n'abantu batandukanye kandi bakamutura agahinda kabo ibyishimo byabo ubu rero nakubwira mu by'ukuri buriya buri mupadiri wese umubone umenye ngo buriya abitse amabanga y'abantu benshi nange rero muri gitabo ntago namenye amabanga y'ingo ahubwo nahereye ku byo kanaka yambwiye na kanaka ndavuga nti ibi bintu bishobora kuba n'ahandi byafasha mbigendeye hanyuma mbigira kubikora mu buryo bw'igitabo ntawarebamo ngo avuga ati ni njyewe yavuze ariko ibi bibazo biri mu muryango baratugana bakabitubwira nuko rero mbasha kumenya ibibazo biri mu muryango nkabasha no kumenya noneho ingaruka zirimo bikomeje gutyo ndetse n'ibisubizo bya bya bibazo ngendeye kuri bwa buryo nakubwiye mbere bitwa PSM bushobora gufasha gukemura ibibazo biri mu muryango nk'umuntu wabikoreye ubushakashatsi cyane ko biri mu gitabo cyawe umusore cyangwa inkumi yiteguye neza izagira urugo rukeye nibura yarangwa n'iki kuva mu buto bwe ahangaha rero rwose hari ibintu umuntu abona bishobora kuranga inshuti nziza wa musore uravuga ute se umusore cyangwa yamenya ate niba uriya muntu ari inshuti ikwiye muri iki gitabo ndumva niba ntibeshya twareba kuri page 21 nibyo yego haraho navuze nti dore ibintu 15 bishobora kuranga inshuti nziza unyemerere mbivugemo niba nta kibazo rwose sibyo icyambere ni ukugira inama nziza kandi akita no ku bitekerezo byawe yego icyo ni cyangwa uriya muntu angira inama nziza kandi yita ku bitekerezo byanjye uwo muntu aho kantu kavivure navuga ngo ni nk'umunzani ndi kugwa kugira ngo uzabashe gupima niba inshuti ufite ari inshuti y'ukuri icya kabiri inshuti y'ukuri iraguhana igihe wakosheje yego rwose niba ushobora gutinyuka guhana inshuti yawe igihe yakosheje rwose uri mu murongo mwiza icya gatatu iraguhumuriza igihe ufite ubwoba cyangwa wihebye niba wahuye n'ibibazo akabwira ati savare humura birakemuka be strong humura imbere ni akaguha akanyabugabo iyo inshuti kugira inshuti iguca intege burya nta nshuti birimo icya kane iyo mutari kumwe ihora ishakisha kumenya amakuru yawe ese uri hehe ese uri amahoro arayoke mu cyacyongereza wahoze umbwira kiki aho urumeze nubwo ntari kumwe nawe nkeneye kumenya aho uri umeze neza nta kibazo iyo ni inshuti nziza iguhangayikira icya gatanu ikuba hafi igihe cyose nta gihe cy'ubusa niyo utamureba ari kumwe na wa wundi ariko bari kumwe rwose aza aho uri aza uko uhumeka ibyawe byose icya gatandatu ubuzima bwawe burayihangayikisha ukabibona waba ufite ikibazo
ukabona yancuti yawe yahangayitse nabandi babibonye pe aho iri abati wagize iki kibazo mucuti wange yahuye n'ikibazo ukabona niwe urimo ndavuga ngo niwe usufura niwe urimo kubabara mu mwanya wawe tugakomeza ku cyakarindwi ihori kwifuriza ibyiza inshuti ihori kwifuriza ibyiza icyamunane nagutabara mu byago cyangwa mu makuba icyakenda ikubuza inzira mbi aho gutegereza yuko ugwa muri ya makosa yego umuntu wakubwira ati uramenye hari ahantu ndahona ntashira amakenga garuka uwo muntu ni inshuti nziza rwose icyakenda ubwo ni icyacumi ngira ngo tugezeho yego ntitinya kukubwira ukuri niyo kwakubabaza umuntu ushaka kukubwira ati ukuri nuko nguko niyo byakubabaza wenda wafata agacuye kukubwira iyo ni inshuti nziza icyacumi na rimwe ihora igusabira ibyiza nta buryarya icyacumi na kabiri uyibitse ibanga ntirimene iyo ni inshuti no mu banyarwanda barayivuga ngo iyi inshuti uyibitse ibanga ntirimene icyacumi na gatatu ugira ikibazo ikagufasha kandi ikabikorana umutima mwiza nk'aho ariyo ibyikorera icyacumi na kane irakubabarira igihe wakosheje icyacumi na gatanu inshuti nziza musangira byose akabisinagahiye ngibyo ibintu 15 ushobora kugufasha gutahura niba wa muntu muri mu rugendo muri kumwe wita inshuti yawe niba koko ari inshuti nyayo yego ariko se buriya ujya kuhita mu muzabana ese wareba mu nshuti zisanzwe wenda mu rungano kuko uyu munsi umuntu afite abo biganye afite abo bareranwe ese hagati aho umuntu yareba hehe ntabwo nakubwira ngo wareba he kuko burya baca mu umugani mushyarwanda ngira ngo niba ntabyibeshyeho ngo ntawe ushaka uko nyina yashatse yego ni ukuvuga ngo ntabwo washaka uko kanaka yashatse hari umuhanzi mu Rwanda ntibuka izina ryo waririmbye ngo urukundo uwo rushaka ruramusanga sibyo ni ukuvuga ngo rero urukundo yego urukundo ngira ngo naha mu gitabo haraho nabivuze urukundo rushaka ruramusanga kandi rukundo ruzatuma umuntu avina he wacu ku rwesero akajya ku munini hari impamvu tubajya ku munini no kuvuga ngo urukundo rurenga na zambi biziriho z'ubutaka niba ushaka gusanga umuntu abanye n'umuntu badahuje uruhu badahuje akarere n'ibindi byose badahuje n'idini no kuvuga ngo urukundo ntabwo nakubwira ngo urebe ibi ngibi ahubwo nko nigize kukubwira hari icyo twita motivation motivation ngo byarukuruze nta rukundo rutagira rukuruze byanga byemera hari kigukurura ukazashira ukagenda ugenda ubona noneho n'ibindi byinshi kuri mugenzi wawe ariko niba ukunda umuntu byanga byemera wagombye kumubonamo nibura nka motivation wowe ubona ukavuga uti ziriya nzubakiyeho ndumva uyu muntu tubanye nanezerwa ari ibintu byinshi bantu bajya babibazaho cyane cyane ko nawe wabyanditseho ku kinyuno kijyanye n'ubusugi ndetse n'ubumanzi ku busugi n'ubumanzi benshi bibaza byinshi bijye bitandukanye ati nge sinabana na kanaka kubera yuko ubusugi bwe yabutaye cyangwa ubumanzi ese kuri wowe nka padiri kandi nk'umwanditsi ukaba n'umushakashatsi ubusugi ni ikintu cyagakwiye kwibandwaho cyane mu kubake neza ingo ubusugi nagira ngo mbaze mpere yuko ubusugi n'ubumanzi ni ubupfura yego ni umuco ni nagaciro umuntu yiha yego ariko ndongeraho yuko kubera impamvu zitandukanye z'ubuzima bishobora kubaho biguturutseho cyangwa bitaguturutseho kubutakaza gutakaza ubusugi cyangwa se ubumanzi bitaguturutse impamvu buri muntu wese yarakeneye yego muri ubwo buryo rero ntago ngiye kubuca ku ruhande wenda inzira y'ubusambanyi ngo niyo yakuraho ibyo ngibyo hari n'abavuga ati na siporo cyangwa se umuntu afashwe no ku ngufu bitamuturutseho cyangwa bigenze gute ibyo ngibyo biba bishobora kubaho ariko no turareba agaciro kabyo ni kwa kurinda ubukungu bwawe yego ubusugi cyangwa ubumanzi kwa kurinda ubukungu bwawe kugira ngo bizabe ikintu cy'agaciro ugomba kumurika igihe nikigera sibyo kuko nyine ubwo bukungu bufite aho buhishe aho ngaho niko mbyumva ariko nkavugana none ntago ari cy'umuntu yagendera kuri iki gihe ngo uvuge ngo cyane cyane abasore bavuga ngo ndashaka umukobwa w'isugi wowe uri imanzi ibyo ni wowe ubyimenye wowe uri imanzi ntago ari ikintu icyo ari ikintu umuntu yagenderaho kano kanya cyane cyane ko burya cyane cyane abantu bakunda gutinda ku bijyanye n'ubusugi buri fizike yego ariko hari ubusugi buri buri navuga ngo bwo ku mutima we buri psychologique aussi ariko nanone buri spirituel ni ukuvuga ngo
ushobora gutakaza ubusugi bwawe ariko nyuma ukavuga uti biriya byabaye ntibizongera nganye inzira nziza naguye inshuro imwe gusa je tombe ni fois pour toutes ntibizongera aho ngaho nubwo watakaje bwa busugi bwawe uri physique niba ariko navuga nuba ngo physique ma ntagurisuye ariko spirituel ma navuga ngo warirundarunze urongera uriyegeranya navuga ngo wabaye isugi itsubirane kuko wajya wivuga warasubiranye kuri ubwo buryo kuko ni mu bitekerezo ukavuga uti byarabaye ariko ntibizongera aho rero numva iki kintu umuntu yakangurira abantu gukomera kuri izo ndangagaciro kuko ni umuco nyarwanda wabishishikaza abantu kubikomeraho cyane ko tuba tureba ese niba naraguye mu makosa ese nyisubiyeho ese uyu munsi mpagaze nte mfashe uruhe rugendo muri byinshi ngira ngo umusore cyangwa inkumi baragenda bumviramo kandi bizabagirira akamaro ndetse n'abubatse bishobora gutuma bahinduka wari uri mu nzira idakwiye bishobora gutuma ahinduka ariko nk'uko tuvuye ku busugi ndetse n'ubumanzi ngira ngo bakuyemo ikibanze kandi cy'ingenzi ariko hari ikindi kintu buri muntu wese aba afitiye amatsiko kubijyanye n'ubukwe umwe akavuga ati wenda ubukwe bwanjye bugomba kuba buri ku rwego runuru ibi n'ibi ubushobozi ubukwe n'ubushobozi ubukwe bujyanye n'ubushobozi cyangwa ubukwe bujyanye n'amikoro umuntu afite wabivugaho iki kugira ngo tubone kwinjira none ku bibazo byo mu rugo n'imbere rero Maurice umbajije ikibazo gikomeye kivuga ngo ubukwe bujyanye n'ubushobozi hakaba na za mvugo za Kinyarwanda nyine umusore utirariye ntarongore inkumi wirarire ko ufite inzu wirarire ko ufite imodoka ndu yitirwe wirarire ko ufite costume aho ngaho hari icyo umuntu yahavuga na wa mukobwa nawe yirarira asumbye ashaka gusumba ubushobozi afite cyangwa umuntu agafata credit ibyo rwose nabyo umuntu yavuga ako ikintu cya mbere kiriho buriya ni ukunyurwa hari ikintu nabona kimwe mu bintu wenda tutifuza ariko kimwe bintu mbona covid yazanye nuko bagabanyije umubare w'abatahuka epfi wacu bucyara abantu barashyingirwa ari benshi kuko abantu 15 nta muntu wananirwa kubakira rwose nta nubwo bisaba gukodesha amasara akomeye byatweretse rero yuko aho ngaho ntago rwose ubukwe bwagombye kuba bushingiye ku mutungo kugira ngo umuntu abone ko necessary mu bukwe bwagenze neza kuko buriya mu bukwe abantu babiri nibo bingenze hari umusore hakaba n'umukobwa hakaba noneho nibo wenda ari kwa pasaze kwa padiri n'uwo nguwo uri butanga iryo sakramento cyangwa se niba ari mu murenge niba ari gitifu cyangwa niba ari inde n'abandi bahamya nk'ababiri birumvikana ko rwose niyo bavuga ngo abagomba gutaha ubukwe bagombye kuba ari abantu batarenze umunani byari kuba bikwiye kuko abingenzi baba barimo rwose buriya baba barimo aho ngaho ariko kavuga uti guhuza ubukwe bw'iki gihe ndetse n'ibijyanye n'ubushobozi ndetse n'imibereho cyangwa n'umunezero w'abashakanye bamaze kuko birababaje kuba twakora ubukwe buhambaye tugatemberamo no mugi dusuhuza abantu nyuma y'icyumweru abashyitsi badusuye bakabura isukari bakabura agasukari agacyayi kuko nabo natwe tukabura ikibazo nyuma y'iminsi ibiri nyirinzu akakwirukankana muri ya nzu irimo naho cyaba ari ikibazo gikomeye ahangaha rero uvuza akantu umva gashobora kuba kari muri iki gitabo kuri page 45 kubijyanye n'icyo kintu cy'ubushobozi yego hari unyemerere hari nkuko nabikubwiye ntago nk'umupadiri nshobora kwandika igitabo ngo ijambo ry'Imana ribure kuko niryo rimfasha kumurikirwa n'ibyo byose ngo yabinafasha n'abantu kumva koko ibyo bintu ko bifite ukuri aha rero kubafite bibiliya baze kureba mu gitabo cy'imigani yego umutwe wa 12 ushatse nawe wahajya kuri page 45 z'iki gitabo imigani umutwa wa 12 umurongo wa 2 kugera ku wa 4 ndetse ndaza gufata n'uwa 15 wa 14 unyemerera aya magambo nyasome uko yanditse muri bibiliya haranditse ngo uhoraho atonesha umuntu ukora neza akamagana ugambiriye ikibi nta muntu ukomezwa no kugira nabi kandi imizi y'intungane ntizarimburwa yego aha rero nkakurikiyeho niho nashakaga umugore ushiritse ubute ni ikamba ry'umugabo we ariko utagira isoni aba ari nk'imungu mu magufa ye kandi ngo uduke turimo gutinya uhoraho turuta byinshi birimo impagarara n'igaburo ry'imboga ririmo urukundo riruta iry'ikimasa riherekejwe n'urwawe iryo ni ijambo ry'Imana ngira ngo twabivugaho byinshi ngira ngo nyiramatwi arumvise ngo abwirwa benshi akumva beneye ibyo rwose nibyo nk'uko nabizi n'abanyarwanda rukuntu bavuga bati
umutuzo uruta umutungo kandi ngo nuduke turasangira ngo nabice byineza biruta byinshi byinaha hago mu rukundo rero ibintu nibishakwa ntago ubukwe bukwiye gushingira uko byagenda kose ku butunzi ku bidasanzwe nerekana abantu mbakange ngire gute yego atwinjiye rero kubyingo gusenyuka cyangwa gukomera kwingo akenshi ari gihe urugo rusenyuka bati ngo nubundi ngo nta rugo rwo mura muryango yego ngura muryango ngura shingira ugira abageni beza cyangwa uri ya ntugira abageni beza twita twinjira muri ibyo wemera ko hari umuryango ugira abageni ubaka n'abatubaka urakoze cyane iyo kintu rwose wagiraga iki gitabo cyaje warakinonosoye cyane iminsi umaze ugisoma warakinonosoye ku rupapuro rwa nyuma rw'iki gitabo ahanga aho nasoreje naravuze ngo kuba ku rugo si impano yego si kamere ahubwo ni ishuri uramenye ko urugo ari urukye mwana wanjye akiriza impanuro ziwacu kwa masenge yego icyo gisubizo rero kirimo ahanga urugo si impano si kamere ngo wagira uti umuryango wabari abantu kwa kana akabagira abagore beza yego ahubwo gushinga urugo ni ishuri nubwo ubuzima ari impano twahawe n'Imana ariko kuyibungabunga no kumenya kuyibyaza ubundi buzima ni ishuri ritangira ryari ritangira umwana ari mu nda ya nyina aho ababyeyi be bamutetesha bamwitaho kuko iyo ababyeyi bafite ibikomere bahita babitwerera wa mwana hakirikare uwo mwana uvukanye ibikomere ukeka kazaba umugabo umeze ute cyangwa azaba umugore umeze ute no kuvuga ngo rero ndavuga yuko ngiyewe iryo shuri umwana aritangirira mu nda ya nyina niba ari umukobwa agakura yiga cyane cyane yigire kuri nyina kuzaba umugore mwiza niba ari umugabo ari umuhungu agatangira arebera kuri se kuzaba umugabo mwiza yifuza aho ngaho akaba ariho umuntu mbona abirebera hanyuma nyina umuntu akagenda akura agenda yiga ariyo mpamvu mvuga n'iki gitabo iyo bajya ibyo biba ngombwa ko mpindura izina nkacyita irindi zina nari kuryita ngo iwacu kwa masenge kugira ngo abantu bumve yuko izi ni nk'impanuro ni nk'isomo nyogosenge yakaguhaye ugiye kuba ku rugo byiza cyane maze rero kugira ngo twite twinjirana none ahibanze uyu munsi ngo zirasenyuka koko izindi zikagira divorce zabaye divorce ngo ese byabaye n'ikintu cyo kwirata ngo ngiye divorce akumva nta kibazo afite kandi nuko nyine ariko ese ingo z'uyu munsi kuki zisenyuka ese gusenyuka umwanzuro wazo no gusenyuka bagatandukana cyangwa hari kindi cyakubwo urakoze nkuko bivuga uti ngo z'uyu munsi zirasenyuka ziriya mwumva nizo mumenya yego twe tuzi zasenyutse kandi mubona zigihagaze rwose baratugana ati umuntu tumaranye imyaka ibiri ntago turarana kandi ari umugabo n'umugore basezeranye nyamara mukabona basohotse bafatanye mu bukwe bari kumwe nuko uvuga ngo rero ubute se izo divorce ziraterwa n'iki mbere na mbere ni ikibazo cy'amakimbirane ari mu muryango yego ayo makimbirane nayo kavuga uti araterwa n'iki yego ngiye mbibona yuko bihera muri bwa burere kuko wa mwana niko nakubwiye w'iki gihe cyangwa se umwana utabona bwa burere bwiza bukwiye bwo guharanira kuko ubuzima ni intambara ngakore cyane akure akunda umurimo akure azindaga gacuro zo kubaha abantu kandi aziko ntacyo umuntu ageraho atarushye uwo muntu ejo bundi ukira ko azaba umugabo umeze uti cyangwa azaba umugore umeze gute aho rero mu gifaransa baravuga ngo nous sommes le fruit de notre génération turi imbuto zi societe turimo kano kare nubwo ngo birimo birapfira mu buryo umuryango utegura kahe nakubwe ko bipfira hariya hasi hanyuma byaya muri rwa rugo hakaburamo kuba abantu batazi neza umugambi bafite hari imvugo nkunda gukoresha igira iti burya mu buzima ni byiza kubaho uzi icyo ushaka kandi iyo umuntu azi icyo ashaka ntafata icyabonye kuko abafite umugambi iryo jambo umugambi riri hano muri iki gitabo ni umuvugo wa Rugamba Spiriani yita umugambi avuga ati gushinga urugo ni umugambi ukava mu miteto ukava ukavuga uti ni umugambi kandi cyo yemeje ukagiharanira kandi muri uko kugiharanira ntufata icyubonye no mu ndirimbo ye nta guciye mu ijambo ya Rugamba Spiriani yitwa urugo urugo urukundo nirwogere ngo umusore ngo afata ajya kureba umukobwa akamubwira ati mfite umugambi wo gushinga urutunyuze yego nibyo nibyo d'accord n'uwa rero ibibazo byo mu muryango bigiye birimo ari byinshi bishingiye ku mutungo bishingiye ku kwikunda ibyo byose bigenda byubaka rwa rukuta rugenda rukagera aho abantu badashoboye kubana ibintu bigaturika tukabibona hariya ngo abantu batandukanye ariko se niba ndi umugore umugabo wanjye nkabona hari ibyo atubahiriza kandi koko bigaragara nkuri iki kugira ngo umane nawe ukora iki icya mbere mvuga
no kwihangana. Yego. Buriya wenda njya kubivuza umbaje muri za mfunguzo hari mu hari mfunguzo nandetse anga kuri page. Ubwo nyine nizo tugiye kugiyaho niba ari zatuma hakira umutungo w'umuryango muzima. Kuri page 163 z'igitabo haraho mvuga. Naje gusanga muri byinshi ndimo kwibaza icyo umugabo agomba umugore we igihe ari kumunanira ndetse n'icyo umugore agomba umugabo mu gihe undi wo bashakanye ari kumunanira ndetse no mu rubyiruko bisanzwe kureba niba uwo muntu yaba bifite nsanga bihuriye mu kintu wakomojeho kare ndetse no mu gitabo cyabo kirimo nk'igisubizo kije kandi igisubizo kirambye ku buryo umuntu akigendeyeho byazamufasha kubaka urugo neza cyangwa kugira urugo rwiza ni PSM. Ndagira noneho udusobanure PSM byibirambuye kugira ngo umuntu yumve PSM koko nk'igisubizo kizamufasha kugira urugo rwiza nk'igisubizo kigiye gufasha sosiyete nyarwanda kuzagira u Rwanda rw'ejo rwiza rufite ababyeyi beza. Urakoze cyane. Nk'uko bivuga PSM mu gitabo cyanjye kuri page 129 niyo igize umutwe wa gatanu y'iki gitabo. Kandi PSM ni nayihatse mu by'ukuri niyo sikorete niyo iki gitabo cyubakiyeho. Irakemura cya kibazo rero cy'amakimbirane mu muryango. Uti gute? Ibyo ngibyo bishingiye ku bushakashatsi nakoze aho twahamagaye abagabo n'abagore basanzwe bari mu buryo bw'ubusugire bw'umuryango bakaza tubyita uburyo bagaseke kababyeyi. Aho ni ugutera amatsiko. Iyo baje bavuga ati noneho bagiye kuduha agaseke kiti bakumvunda bari nk'amafaranga cyangwa n'ikindi kintu kindi. Tukabatera amatsiko baza bakinjira muri ya mahugurwa. Tugakora amatsinda y'abagore n'ay'abagabo. Noneho PSM rero ubwabyo bivuga iki iyo metode dukoresha. PSM bivuga ni impine z'amagambo y'icyongereza. Yego. Psychosocial methodologies. Ni uburyo bushingiye ku mitekerereze n'imiterere ya muntu ituma ashobora gufashwa kwibonera ibibazo bihari mu muryango ubwe wenda taranazi ko afite akabona ingaruka zaba bya ibibazo bidakemutse ndetse ubwo akaba aruza kwitangira n'ibisubizo. Iyo metode ya PSM rero niyikoreshwa ukavuga uti se ikoreshwa gute kugira ngo umuntu abe yakemura ibibazo. Abantu twabatumiye wenda basaba kuba banabanye bisanzwe ariko muko kubahugura baraza kubona ko araho batagezaga wa munezero wabo ngo wugereho neza. Dukoresha uburyo kubaha ibibazo biriya biratandukanye bavuze no ku rubyiruko. Reka mbanze mpere ku mugabo n'umugore basanzwe babana baraza bumva baje ari benshi abagabo kw'abagore kwabo. PSM igizwe mbere nabe nuko kuba baje bakibwirana tukabatera amatsiko twinjiye rero no muri ubwo buryo iyo metode ikora tubaha ibibazo bitatu mu bihe bitandukanye. Ikibazo cya mbere kiba kigira kiti nizihe mpamvu zitera ubwumvikane buke mu muryango. Abagore bakajya kuvuga impamvu z'ubwumvikane buke mu muryango ziturutse ku bagabo. Abagabo nabo bakavuga impamvu z'ubwumvikane buke mu muryango zirutse ku bagore mbese bagashinjanya impamvu muranywa mu gasinda muduca inyuma mutuzanira abana mwabyaye ku ruhande. Abagore bagatangira mutaha mutinze murara mu mupira muduteza abana ikindi mugira umwanda ntimuhaha aho urumva ko bibaye nko gushinjanya. Noneho cyo ni kibazo abanyarwanda tukabyandukura hariya tukagenda tureba izo mpamvu z'ubwumvikane cy'umuryango turimo turagana kugushaka solisi y'ikibazo. Hanyuma byagera aho ngaho tukaba ikibazo cya kabiri kiba kivuga ngo nizihe ngaruka zabaho hakomeje kubona ubwumvikane buke mu muryango. Urumva ko umuntu namufashije kwibonera yuko ikibazo gihari ndi kugira ngo anakebuka arebe ingaruka byamugiraho. Nge si ngiye uzimubwira ni uzirebera bakongera bakajya mu matsinda yabo bakaturebera mu buryo bune. Ingaruka ku bagize umuryango cyane cyane umugabo n'umugore. Ingaruka ku bana abo ngabo gice kimwe cyane cyane abagore bakabikora abagabo tukababwira kureba ingaruka ku baturanyi ndetse no ku gihugu. Urugero tuwende ingaruka ku babyeyi baricana iterambere rirabura mu rugo nta majyambere abana babura amashuri barwara bwaki. Icyo ni urugero ku baturanyi bahora mu matiku yo gukiza burya umwana w'umuturanyi iyo afite ingeso yanduza n'uwawe abahangayikishije. Noneho twarangiza tukagenda tukagera noneho no ku gihugu. Igihugu kibura abantu iyo abashakanye bicanye igihugu kiba gihombye kiba kibuza amaboko b'abana bagomba kugira iterambere. Urabyumva aho tugana ubwo? Noneho rero aharyoshye abari mu mwanzuro noneho wa gatatu ikibazo cya gatatu tukaba ikibazo cya gatatu kivuga ngo ese hakorwa iki kugira ngo haboneke umunezero mu muryango. Abagore tukabaha ku buryo basubiza bubiri. Abagore ni mugende muvuge ibintu byose
mwifuza kubagabo kandi muvuge n'ibindi bintu byose mumva mushaka mubiyama abagore bagatangira bagabo mudutetesha mutwita tuzina twiza mudusohokane mujye mutwambika neza bakavuga mu hano harimo ibintu gera muri za 63 barangiza bakanabiyama ntimugasinde nimukaduca inyuma nimukatuzanira abana mwabyaye hanze y'urugo ntimukaduhisha umutungo w'urugo noneho n'abagabo bakabigenza kwa kundi biza kurangira rero ba bantu babana babonye ko kuko buryari bafite ikibazo bataza ko bagifite kandi bakiboneye solution bikarangira bahoberanye ngiyo PSM rero iyo mubabyeyi y'umugabo n'umugore noneho wavuga uti se mu rubyiruko ho PSM tuyikoresha dute PSM mu rubyiruko kintu dufashije bo ibibazo biratandukanye na babandi mu rubyiruko abo dukoresha bo PSM ni wa musore ari kumwe n'inkumi n'abafiance bese tuyikoresha ku bafiance ariko ku bafiance tukabasaba kugira ngo tubashyire ku munzani wo kugira ngo bamenye koko uyu mugenzi wanjye niwe koko aho rero dufite ibibazo nabo tubaha tubaha ibibazo bine bifite icyo bivuze ikibazo cya mbere genda wandike ibintu 20 by'umugore wifuza tukabiha umusore genda wandike ibintu 20 by'umugabo wifuza tukabiha umukobwa akagenda kabirondora se nakubwira nshaka umukobwa muremure kandi utari mugufi w'inzobe w'imibiri yombi wafite amabuna yageririya ufite amashuri ufite kumufuka ibintu nk'ibyo byose bakabirondora ariko ibirebyo uraseka usanga uwo muntu atabaho umuntu ufite ibyo bintu wowe washyize hariya umwanzuro mba ngira ngo rero babone ni ukubona ko burya l'homme donc la personne idéale n'existe pas ngo umugabo w'inzozi zawe cyangwa umugore w'inzozi zawe ntabaho kereka Imana iguhaye kumwiremera kandi umwiremeye ntiyatambuka ngo arenge metero 6 kuko uremye uwo muntu uko yamuvuze ufite amabona ameze gutyo ntiyatambuka wende yabure equilibre aho rero mba ngira ngo ntoze rwabyo kumenya ngo umenye ko mugenzi wawe ukwaje rwose ntago ibyo bintu byose ushobora kubibona ku muntu abuzi uziga kwihanganira ibyibi wamubonaho ukundi byiza umubonaho tukabaha ikibazo cya kabiri noneho icyo nanone bagiye kujyana mu matsinda yabo bakareba aho nkakubwira nti se bwa mbere navuze ibintu 20 genda ushaka ibintu 10 ushobora kuza ugashimira mugenzi wawe mu ruha mbese ibintu 10 noneho umushima wa wundi mwa mugiye gutangirana niba umwita fiance watinyutse kumumurika ngo umushyire habona bivuze yuko noneho ari uko umukunda ari uko umushima ushobora kubona ibintu 10 iyo uwo muntu ibintu 10 atabibonye haba harimo ikibazo ugomba kubanza kubaganiriza naho ubundi nta motivasiyo ibihari muri urwo rukundo rwabo hari igihe bakunze ikintu kimwe imitungo amashuri yize ariko ibindi bidahari ariko iyo nibura abashije kubibona akavuga ati mugenzi wanjye aseka neza ampa umwanya arampangayikira nkuko twigize kubivuga ibyo bintu byose biragenda bikubaka rwa rukuta aho rero mba ngira ngo neke wa muntu uko burya hari bya bindi wifuza ariko hari n'ibyo ubonye ahubwira rero menya ko mugenzi wawe ari uwo nguwo kuko nibura hari ibintu 10 wabashije kumukundira kuko uriya we ntabaho la femme idéale comme romari idéale n'existe pas nkabaha ikibazo cya gatatu noneho kivuga ngo wumvishe ko nagiye manuka ni psychosocial nagenda ngendera ku mitekereze akampa ibisubizo ari wubwe ibintu 20 by'uwo wifuza ibintu 10 by'uwo ufite kano kanya noneho uwo ufite agenda nshakira ibintu 5 umugaya iyo najya atabibonye hari igihe haba harimo uburyarya kuko nta muntu mwiza gusubaho umwiza gusa n'Imana kandi nta muntu mubi gusubaho mubi gusa ni shitani ifuke burya ni ngombwa ko n'umuntu mubana ubasha kubona nk'icyo wamugaya bibaye ngombwa ibyo nibyo simba nifuza ko abishyira habona ariko nero bakabiganiraho nabyo barabibona ati mugenzi wanjye iyo habaye match ntago mubona nta kanya mba iyo habaye match habaye umupira uwo si mubona aho abafite ikibazo akongera akavuga ati mugenzi wanjye yari kumwe n'ikigare cy'abandi bantu be nge ntago abashaka kungaragaza akagenda abasha kugenda atondekanya utwo tuntu twose ibyo rero iyo bashije kubibona nabwo biramufasha ngo uwo muntu uzanye si marayika ni umuntu uzige kumwihanganira nk'umuntu hanyuma ikibazo cya nyuma mbaha kikavuga ngo buri wese nabaze mugenzi we niba ari umukobwa akabaza umusore ese nakora iki kugira ngo nkomeze nkubere umugore wifuza ku buryo utazagira undi mugore wundi wifuza nkiriho n'umusore nawe akabwira umukobwa ati nakora iki kugira ngo nzakomeze nkubere umugabo wifuza ku buryo nta wundi mugabo uzifuza kandi nkiriho ibyo nabwo bakagenda bakabona ibyo bakora n'ibyifuzo byabo
hanyuma PSM irangira ba bantu babashije kumenya koko niba uwo mugiye kubana ari we koko iryo ni ryo banga rya PSM ngira ngo PSM ni igisubizo kandi ni igisubizo kuko nibyo wigize kumbwira biragende bikatujyana kuri za mfunguzo z'umunezo w'abashakanye ari wo mwanzuro nabonye wenda nitubona umwanya ikindi gihe nzakugura nuko PSM tuyikoresha no kubana abana batoya bano bana kuko bagomba kugira uruhare ku iterambere ry'umuryango ariko kuri iki gitabo kuri page 160 navuze kubijyanye n'imfunguzo zirindwi zitanga umunezo w'abashakanye urufunguzo rwa mbere ni ukwihangana ingo nyinshi kuri iki gihe nta bwihangane bagifite babijyamaje bagata bivamo ku buryo ntaga bishingamo imizi aho rero ugasanga haba harimo ikibazo urufunguzo rwa kabiri ni uguhanga udushya nibo abantu babana mu rugo nimuhore mugira ibyo muhindura uhindure uburyo bwo guteka uburyo bwo kuryama gutembera inshuti mbese haboneke udushya buri gihe mu buryo mutegura n'amafunguro ndimo ndavuga nti ngiye nshobora kugutekera igitoki mu buryo butanu butandukanye aho ngaho n'urukundo no korumera wa muntu ni wa wundi mukiri kumwe ariko ashobora guhora kugaragarira mu masura meza ashimishije kugira ngo rwa rukundo rukomeze ruze urufunguzo rwa gatatu ni ugukundana nta buryarya abantu benshi kuri iki gihe barakundana ariko bararyarya uzashira ishusho zabaye nyinshi muraruririmba abanyamakuru mwumva buri munsi radio zivuga urukundo ariko ukarushaka kukarubura hahandi usanga no mu rugo umuntu arakwita gutya arangiza ku ruhande hari n'abandi yita gutyo aho rero ni ikibazo urukundo rurimo uburyarya urufunguzo rwa kane ni communication ikiganiro cy'ababyeyi ntabwo ibibazo byakemuka abashakanye batabonye umwanya w'ikiganiro urwo rufunguzo ariyo rubonetse umunezero uraboneka urufunguzo rwa gatanu ni icyo twita kumvikana mu buriri cyangwa entente sexuelle mu bushakashatsi nakoze ahangaha muri abo bantu bagiye batandukana nk'abashakanye nasanze hafi 68% ku ijana ya gatanya ziriho hariya niho ruzingiye iyo rwose ku buriri bw'ababyeyi bya bitagenze neza ibindi byose wapi biriyangira rwose icyo wakora cyose aho ngaho bitabaye trebye ntago bikunda tugeze ku rufunguzo rwa kangahe niwe byibuka rwa gatandatu tujye ku rufunguzo rwa gatatu urufunguzo rwa gatandatu rero ni ukugira indoto n'imigambi rusange y'urugo hano hanze cyane cyane mu byaro hari gahunda iriho yuko urugo rugomba kugira imihigo y'urugo ni ukuvuga ngo nk'abashakanye bagomba kugira imihigo ibyo nabyo bikomeza mbese ni ibirungo by'urukundo rw'abashakanye nibo dushakanye kano kanya dufite igare kukejo tutabona akamoto kugira ngo tujye tugendaho natwe kugira ngo tugende wenda tugarukira hari ahantu haterera hatuvune niba uyu munsi tworoye inka imwe kuki tutakorora eshatu umwaka utaha aho ni za ndoto kuko iyo noneho mukora muhuza n'indoto zanyu aho bya bindi mubigeraho mukanezerwa ubwo se urufunguzo rwa gatandatu urufunguzo rwa karindwi ari rwo rwa nyuma rero ni ukumenya kubika ibanga ry'urugo dore ibi ngibi byadutse mu by'ikoranabuhanga ureba nibyo ndi kuvuga kuri iki gihe umuntu wo hanze asigaye amenya ibyabereye mu nzu yego agakubitaho atabagabo baragwira atuwange we yagize ugasanga wakubiseho nk'ifoto iri kuvuga ibyabereye mu rugo iwawe abantu bataharaye bakamenya ibyabereye mu rugo icyo kintu ni ikintu cyo kwitondera kuko ubona ibanga ry'urugo aho ngaho ari ahantu tugomba gushyiramo imbaraga mbere yuko dusoza ndagira mbarize abantu babiri ibibazo bimeze gutya ndabanza kubariza umwana wakuriye mu makimbirane wakuze abona se akubita nyina wakuze abona se afunzwe kubera yuko azira ko yakubise mama we noneho akaba yakura arakariye mama we ngo yafungishije papa we ndetse undi yarakuze wenda umugabo yarisha umugore umwana agakura ari imfubyi kubera yuko umwe yishe umubyeyi none undi nawe akaba ari muri gereza ugasanga ari aho saa kunda se uri muri gereza kandi ahora n'agahinda ka mama we na nyina ntamukunda nyine kuko yakoze ibyo yego ese uwo mwana wamuhumuriza umubwira ngo iki icya mbere kiriho ni uko uwo mwana yarakomeretse ntabwo ikosa ari kuri uwo mwana ikosa riri ku mubyeyi ikosa riri kuri sosiyete uwo mwana rero agomba gufatwa nk'uwakomeretse agaherekezwa n'abo mu muryango bahari agaherekezwa n'igihugu kuko mbese agomba gufatwa nk'amata y'abashyitsi kugira ngo hagire ikimuvamo naho ubundi umuntu wakomeretse kumubwira ngo ngaho gendera ku muvuduko w'abandi ntabwo bikunda ni icyo ngicyo navuga kandi umwana ahubwo ntikomera hirya y'ahandi tubona urugero urifunze kuko ni ikintu kibabaje kumva ko abashakanye baricana buriya njyewe ndabikubwira nk'umupadiri turigisha yuko mariage dumuni forever abashakanye bagomba kubana burundu ariko
aho kugira ngo bigeze ubwo abantu bicana aba umuntu yaba yitaje undi gato yakugira ngo turebe icyo bitanga ese kuki iyo nzira yitabo itarebwa aho kugira ngo abantu bageze aho bica kuko ingaruka ziba kubana upfuye yaragiye usigaye yarabihanirwa ariko se umwana abaye wandi abaye impfubyi ikindi agiye guhora ajya kugemura wa ndufunzwa zera ko yishe umubyeyi aho rero ni ishyano ikibazo cyanyuma rero umuntu wenda uyu munsi uri kumva kino kiganiro buri buke niba ariko cyumva nijoro cyangwa habura amasaha ngo asinye gutandukana n'uwo bashakanye kandi barakundanaga kubera twatugeze twagiye tuvuga wamubwira iki namubwira uyu mugani mpereye ku mugani w'ikinyarwanda uvuga ngo nta ukina abandwa nge nkamubwira ngo rero nta ukina ashyingirwa kuko kuba ku rugo si ukuba rukera ikibaye ntago ari uguhura kuko abandi babikoze ahubwo banabanza bitekerezeho yumve ko ari umugambi kuko aho kugira ngo sinshyigikiye ba bandi bashobora kubihindura ku munota wanyuma kuko baba bafite imigambi yabo ariko aho kugira ngo uzicuze ubuzima bwawe bwose waba uretse gusinya nicyo nge nakwifuriza n'umuntu Rugamba Sipiriyane mu muvugo we nashyizemo hano muri iki gitabo niwe avuga ati kubaka urugo ni umugambi umugambi umuntu afata kandi akirinda ibyahungabanya wa mugambi we numva rero icyo nasaba umuntu kongera kubitekerezaho iyo kandi kindi uwo muntu ugiye gukora ayo masezerano yo kubana nasoza ku ijambo riri muri Zaburi 127 ivuga ngo niba nyiri niba uhora hatari we urinzo mugi ba nyiri inzu baragokera ubusa n'ukuvuga niba rero ugiye gushinga urugo ca bugufi wemere ko n'Imana yagufasha yagufasha ariyo bazi kukubakira cyane cyane usanga abantu batse urugo banasenga abaha Imana agaciro bagira amahirwe yo ku rugo rukomera cyane kuko birabafasha mu kumenya kwihanganirana numva ari icyo ngicyo namubwira waba witegura gukora ubwo bukwe abyinshi bazabisanga mu gitabo cyane ko nabonyemo n'amasengesho y'abana y'abashakanye agiye atandukanye reka ushimire ndagushimiye cyane byimaze murakoze cyane rwose kandi basabiye umugisha yego urakoze cyane ngira ngo n'abadukurikiye nabo bumve ko umugisha atari njye ngenyine ubusabiye ahubwo nabo urabasesekara ukanabasendera yego rwose urakoze cyane merci beaucoup merci